imitwe muri saje verine nda mukene wa tenisi wabigize umwuga nka mpande n'umutoza w'abana muri rusange ndumva amaze igihe kinini mu mwuga wa tenisi nk'uko wabivuze so ubu ndasa nkaho amarushanwa asa nkaho ndimo ndasezera niyo mpamvu mvuze ko ndi umutoza w'abana kugira ngo ndebe ko nabona abansimbura bakubaza wenda uburyo uyu munsi wamukenyeye uyu ni mutoza muri sayinjiye bute muri tenisi hari iryara cyangwa se muri siporo muri rusange niyo siporo yatangiye kuvamo gukina byarenze afite murakoze abantu benshi bakunze kumbaza icyo kibazo kuko imikinire yanjye n'imitoreze yanjye ngira ngo biba bigaragara ko amaze igihe kinini birigaragaza ko amaze igihe kinini muri tenisi kuko n'iryo zina ndumva rimaze igihe kinini cyane ku isoko rero natangiye tenisi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu mbere yuko ninjira mu umukino wa tennis nari nsanzwe nk'inovo ball na basketball navangaga imikino ariko bizakurangira umpise mu mukino wa tennis kugira ngo rero niko santere kuri tennis cyane ni uko nabonaga nta nta bakobwa benshi bari bahari icyo gihe muri uwo mukino wa tennis nk'uko twanganaga muri volena basketball mpita mpugu gukurikira tennis kugira ngo ndebe ko hari icyo nakora ku gihugu cyanjye mu mukino wa tenisi ni urugendo rworoshye ni iki cyabafashe kugira ngo ufite wibonano mu tenisi nyuma rwo kuba se rwara urugendo rukomeye kuko icyo gihe igihe twakinaga igihe muri icyo gihe umwana w'umukobwa kugira ngo yumvisha abamurera cyangwa se ababyeyi ko agiye muri siporo cyangwa se afite siporo ashaka gukora cyangwa se afite ekipa ajyamo byari bigoye kuko imyumvire yari ikiri hasi kuko babifataga nk'uburara ariko ngewe icyamfashije ni uko nari mfite ubumuga nsa nk'aho nari naratewe na jenoside yakorewe abatutsi so abadogiteri bari barantegetse gukora siporo nk'uko nabivuze nyine natangire muri siporo nyinshi ariko biza kurangira nk'isemo tenisi kubera yuko icyo kibazo nari mfite tenisi niyo numvaga imfasha cyane kurusha iyindi mikino byaranakomeje deja iza kumfasha nyine icyo kibazo kirakemuka burundu hanyuma rero nyuma yo gukira nyine haza kubaho intambara zo kumvisha ababyeyi ko ngombwa kuguma mu ikipe ariko fina biza kurangira nyine basa nk'aho babyemeye ariko rwari urugamba rukomeye yego ni ikibazo cy'umugongo nari mfite kuko muri jenoside twavuye mu rwanda tujya tanzania nagiye tanzaniya hari umupapa wari warampishe ngenda mpetse umwana mukuru hanyuma ngeze ahantu mu nzira mu rufunzo ndaguhe nteberamo ndakuvunagurika mugongo ndibuka umunsi wa mbere nari mvuye mu myitozo ya vore kuko nakeneraga vore kuri sitade amahoro ni naho twari dutuye njye n'umuryango wanderaga hanyuma mpura n'umugabo wakenaga tenisi kuko yakundaga kumubona muri vole kenshi arambwira ngo nzaze anyigishe tenisi kuri sitade amahoro hari hari ibibuga bya tenisi hanyuma ngenda ngiye kureba tenisi byo kuko nta n'ubwo nari nkuzi uwo mukino n'umbaga ari ubwa mbere mwumvise mu matwi yanjye hanyuma njya ku bibuga bya peti sitade ubu bariho barahagura sitade nini ndibaza ko byafunze niho natangiriye nibwo bwa mbere nafashe rakete nibwo bwa mbere nari mbonye rimboni ikina tenisi na nibwo bwa mbere nari mbonye n'ikibuga cya tenisi nyuma yaho naje gukomereza muri sacresportifu nagiye muri sacresportifu kubera yuko abantu bari bamaze kubona ko mfite impano yo gukina uwo mukino nabwo nagiye mu ikipe nasiyonale hanyuma haza kubaho ubwumvikane hagati ya sekiro sportif na nyarutarama tennis club nyarutarama tennis club bifuza ko najya gukenera pebe yawe aho niho nakomereje umwuga wanjye ariko mbifatanya no kwiga urumva muri icyo gihe umwana wigaga muri interana nkaza muri vakanse ntabwo ntabwo natangaga umusaruro nk'uwo banyifuzagaho kubera ko ntabwo nabonagaho n'iyantere n'iyantere ntago ari uko nje muri vakansi ari naho haturutse igitekerezo aba ba banyarutarama tenisi karavu none abashimira kugeza ubu n'ubu ndacyabashimira baje kwishakamo ubushobozi banyohereza afri disidi muri akadeni Ya tawuni so ndagenda ndiya ntere na marayo igihe nza kuza noneho ndi umukinnyi umukinnyi nta mukinnyi n'ufatika ushobora kujya guhangana n'abandi bakinnyi ku rwego rw'isi hanyuma anavuye kapitanu ngaruka mu rwanda ariho noneho nagaragaje ko ushoboye ari nabwo nafataga umwanya wa mbere kuva icyo gihe hanyuma nibwo nakomezaga univerisite ndongera nkabivanga ntabwo nigeze mpagarika ariko ni ibintu byinshi byancaga intege urumva amashuri numvaga nahagarika tenisi kugira ngo nikosantere ku mashuri icyo gihe nishyurirwaga na farije nayo ukabona ni ibintu bisa nk'aho bigoye kugira ngo bamanaginge imyigire yanjye no gukina kuko hari ibizamini bimwe na bimutsimba ukaza kongera gukacinga donki kugira ngo umukinnyi ubifatanye no kwiga ntabwo biba byoroshye rwari urugamba rukomeye ariko byose naje kubisoza amahoro hanyuma nyuma yo kurangiza univerisite niihuse cyane nibwo naje noneho kumva ko ntakwiriye gutungwa n'amashuri nize gusa n'umvishe ko n'umwuga nkora ushobora kuntunga ntunga nibwo nagiye gukora amahugurwa ya kocingi kurikira amasomo ya kocingi kugira ngo ndebe ko nakwitwa umutoza hanyuma nabyo nza kubibonera impamyabushobozi kugeza ubu nyine ubu umutoza ariko ndacyari n'umukinnyi ndetse ndacyari nimero ya mbere tubwiye aho ikintu cya mbere nishimiye ni uko n'injiye muri tenisi nshaka gukira indwara nari mfite nk'uko nabibabwiye iyo ndwara iza gukira burundu ntabwo ntabwo ntiyigira kuko ni indwara yari kuzangira ikimuga iyo ntaza kuyifatirana hakiri kare mboneraho no gushishikariza abantu bashobora kuba bafite ibibazo by'imigongo siporo iravura cyane cyane tenisi yaramvuye pe kuko ni ikintu numvaga cy'impangayikishije kuri njyewe kumva umwana w'umukobwa urwaye umugongo kuko icyo gihe ukuntu amabyo byabaga ari n'ikibazo ariko ngagerageza kubihisha abantu kuko ntabwo nakundaga kubivuga hari n'ubwo umuntu yataga ikintu hasi ntagitoresha nka nk'ikirenge kugira ngo mbihishe singaragaza yuko ntunama kuko numvaga bisa nk'aho biteye isoni kumva umwana w'umukobwa warwaye umugongo kuko byanze bikunze uyu umukobwa uba werekeza kuba umugore so kuba umugore ufite ikibazo cy'umugongo utakwihekera umwana santayimeze hari n'igihe no kubyara bishobora kugorana so numva ari ikintu cyashimishije kubona arakeze umugongo nari mfite ikindi kintu nishimira muri tenisi ni uko icyo nifuzaga kugeraho nakigezeho nagiye muri tenisi numva ntashaka kwitwa nimero ya kabiri cyangwa nimero ya gatatu niho nahereye ariko nari mfite inkumbero yo kuvuga ko umunsi umwe nzibona ndi shampiyoni w'igihugu nabyo byaje kurangira mbigezeho hanyuma ikindi kintu nishimira kugeza ubu nuko nabaye umumaro ku bandi ibyo nize ibyo nafashe nagerageje kubisangiza abandi ntabwo nabigumanya so impano ufite iyo utayihaye abandi haba hajemo kwikunda wundashimira imana ko mfite abana bazi gukina barigishijwe nanjye ikindi nishimiye nuko leta y'u rwanda nyakubahwa perezida wa repubulika turamushimirana na madamu kuba barahaye umugore ijambo noneho tukaba dushobora kwibona muri siporo kuko imbere mu myumvire ya kera umwana w'umukobwa gukora siporo byari bigoye yari carenje ku gihugu kuba bifataga nk'umwana wananiranye umukobwa w'igishegabo abandi bakakwita umuhungu abantu nabo bakaguca intege ngo ntabwo uzarongorwa ngo masozi zawe yo zikomeye utuntu nk'utwo ngutwo nyine tw'imyumvire ya kera yasaga nkaho iri hasi cyane so rero ku ubuyobozi bwiza dufite kuba umugore yarahawe ijambo muri byose byatumye no muri tennis turimo mu mikino hafi ya yose ahantu hose wajya muri disipuline yayo yose uhasanga igitsina gore kandi kuri high performance ndi muhagize amahirwe yo kubona ikina hari amashyamba atandukanye ubutabwa butwara wegeranye ubuvuga ngo ni ikintu byakorewe kuri banki yari byo kuyunga ndetse ijya kuri abatutsi kugira ngo biragare ko birane ntibese nijubundi yitwa kubona ikina umukino wumva utazibagirwa cyangwa se wenda kuri wowe ufata nk'umukino wiwe byose mu gihe wamaze ukinanura to be honeste ntabwo nabeshya ukuyeho kuba nk'uko nabikubwira nakinnye imikino myinshi ariko buriya nta mikino uryoha nka tenisi wari aryoheye mu bwonko bwanjye kubera ko buriya hari n'ikindi kibazo ntakubwiye mbere yuko ntangira gukina tenisi ndi mu yindi mikino niyo mpamvu ngira ngo tenisi bajya bayita ko ari mento gemu nari mfite ihungabana abantu bose twabanye barabizi aho nabaga mu kigo cy'imfubyi imiryango nabayemo nari mfite ihungabana rya jenoside ntabwo sinavugaga sinishimaga sinasekaga donki nahoraga iteka nihugiyeho nibaza impamvu narokotse nkumva sinzanakura kuko narebaga uburyo nkabona ibumoso nkabona nta muntu mfite nkumva ko ubuzima bwanjye kugira ngo nzabeho ntabwo bizakunda ariko natangiye gukina tenisi nakubitaga agapira inshuro esheshatu nkumve ibintu byose mfite mu mutwe ndabyibagiwe ku buryo n'iyo nicaraga ahantu hamwe nihugiyeho nkumva hari ukuntu ntangiye kugira ikintu cy'ikiniga no gutekereza nafataga rakete ngo njya gukina tenisi nkaza kuzi ibintu byose nabyibagiwe dore ni ukuvuga ngo ukuyeho tenisi kuba yarangiriye akamaro in terms of imibereho yangiriye n'akamaro mu mikurire yanjye n'umuntu wibereye aho yanjye ndonke yari yaramvuye yarambuye yambereye umuti mu bintu byose navuga bishoboka kuko nkamyo ntashidikanya ko iyo ntinjira muri tenisi niryo hungabana ntabwo abaye nk'irifite ariko tenisi yarambyoheye iraryoha noneho ikakuryohera kurushaho iyo watangiye kuyikora nk'umwuga ubusanzwe twabonye tenisi n'umukino w'intu mu igaragorwa akenshi n'ibikoresho rimwe umuntu ntiwubyimenyera mu buto bwawe utangira tenisi ni ibintu byakoroheye kubona ibikoresho bya tenisi cyangwa ingaragu byashyigoshye gurakoze cyane ni ikibazo cyiza ntabwo natinya kuvuga ko tenisi ari umukino uhenze impamvu tuvuga ko ari umukino uhenze uko akantu kose ko muri tenisi guhera ku rukweto kugeza ku gapira dukina gasaba amafaranga kandi ibyo byose wumva nta na kimwe donke ekwipoma zose za tenisi cyangwa ibintu byose bisabwa kugira ngo witwe umukinnyi wa tenisi nta na kimwe wabona mu rwanda ibaze rero urwo rugendo rw'umwana wanganaga gutyo ibikoresho biri buve hanze muri icyo gihe nta n'ubushobozi bwari buhari bwo kubigura kuko nabikubwiye nari mu kigo cy'imfubyi kugira ngo umuntu akubonere ibikoresho by'ishuri akubonere n'ibya tenisi byari bigoye ariko icyo gihe nk'abantu bari mu ikipe y'igihugu twashoboraga kubona udupira twe ntica ntikize tukabona marakete nayo yayo andi atari amawurijinale ariko burya iyo ufite inkumbero ufata icyo ubonye ayo maraketi twarayakoresheje nubwo atari ku rwego rwa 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 performance twari turiho ariko kamenye iyo iyo ubuze icyo ushaka ufata icyo ufite ako kanya ubu ngubu tuvuge wowe tonini niba ufite imodoka imodoka ya ya toyota Kameme nta ubu wicara mu nzozi zawe wumva uzatunga arenjorovu so ni ukuvuga rero zose ziba zigenda ariko umuntu akifuza icyiza kurushaho so urumva rero natwe muri icyo gihe twakoreshaga bike dufite ariko tukagerageza kubibyaza umusaruro so uko bugenda bucya ni uko bwira ukagira umuntu gutya ukabona araje gutera inkunga ya rakete wunde ejo akaza ari umuntu mwakinanye wenda akishima yagera iwabo akakoherereza inkweto gutyo gutyo nuko twagiye dusavayivinga pake igihe twatangiye gukorera amafaranga yacu noneho tugatangira kuzajya tubyigurira ariko rwari urugendo rutoroshye kuko ngendibuka ko ntangira gukina tenisi ntangiye kuyikina umunsi wa mbere ntambaye kamambiri hanyuma nje no kwitwa umukinnyi ntabwo nagendaga nambaye imyambaro ya tennis nk'iyo ureba abakinnyi ba tennis baba bambaye nayikididasi cyangwa za ruto n'ibindi nambaraga imyenda isanzwe umunsi yamaze gukina yinjiye mu butoza umwuga w'ubutoza ngiye kumaramo imyaka umunani numvaga hari ikintu ngomba abana b'abanyarwanda umubaga hari ikintu ngombwa igihugu aho nabaga nicaye muri ofisi nabaga ndi gutekereza tenisi rwa rukunda nyine nakubwiye rwaragere urahankurikira noneho nkicara mvuga ntese ubumvuye muri tenisi ndagiye gutya nta kintu nkasize ninde mu bazaza nyuma uzamenya izina umurisa ko ryigeze kubaho esike iryo zina ntirizimira burundu nk'umuntu wabaye ishampiyoni igihe kirekire nk'umuntu wakiniye igihugu igihe kirekire ese ubu bizaba bishimishije ko izina rya nge rya zima nta kintu runaka gihari kinyitiriwe nibwo rero nasezeye akazi ndavuga nti reka njye gushaka impamyabushobozi yo gutoza njyeze imana ntibyanangora yumva nyine nk'umwana urangije ishuri uri ishapu ibyo babazaga nta cyangoye kuko urumva warayikinnyeho unayumva ari buri ari puratike kubikubaza birakorohera ntakigeze kingora naragiye ndayikorera ndayitsindira mpita ntangira umwuga w'ubutoza guca ariko natangiriye ku bantu bakuru mu bijyanye n'imibereho ntabwo byakugoye ibijyanye n'imibereho byangoye mu ukuntu kuko urumva umuntu wakorera gasareri amafaranga y'umushahara buriya iyo aje azira rimwe dukunze kuyita imbumbe iyo ugiye gutangira kwikorera akenshi uba witwanya akabyizi hari igihe ujya kuri darara ugataha nta kintu utahanye cyangwa se ugatahana duke utifuzaga hari n'igihe sosiyete itabyumva ikagufata nk'umusazi urumva muri icyo gihe umwana w'umukobwa ukiri muto ugeze mu gihe cyo kurongorwa kumva ngo wahagaritse akazi buri muntu wese uhagaritse akazi ugiye muri tenisi noneho kumva ngo ugiye kwitwa umutoza uri igitsina gore iby'imibereho uko nari mbayeho si ibyasubiye inyuma kuko ntabwo nashoboraga kwiha icyo nihaga nkihembwe umushahara ariko ntabwo byanciye intege kuko icyo nifuzaga numvaga hari icyo nkwiriye gukora nyine nta sitaragoringa nta sitaragoringa numva nta kintu wintwaye kandi byashyize nyine ngeze ku cyo nifuzaga gutoza gufatanya inka no mu kinaniro amashanyarazi ahari ahetse ku buryo y'amafaranga azakagufasha kubaho ongera aho uti nari imaze kubaka urugo umudamu w'icyo gihe wubatse urugo resiposabiriti z'urugo umwana ubutoza ubukinnyi hari igihe mbyibuka nkumva ntabwo yari ijye hari ubwo ntekereza uburyo n'abikombinaga mpumva ntabwo yari ijyewe ariho mpera nshimira umuntu wese w'umumama macu risipegiti ku bamama bashobora gukorera imirimo itatu icyarimwe ntabwo tworoshye buriya perezida yagiye kuduha ijambo kubera ko yari amaze kubona ko nta mugore w'umunyarwanda woroshye kugira ngo uzabone umugore w'umunyarwanda ufatanye ibintu bibiri biragoye tony wowe umugabo ntabwo wabishobora ubona uko turi kuganira hagize umuntu uza akaguhereza ikintu hariya tubona ubona kuderanje ariko noneho ibu ku w'icyo gihe umaze kubyara ubundi abagore barabyara bakicara rike igihe kirekire kugira ngo azakomere kandi ni nabyo agire n'igihe cyo konsa umwana kandi nanjye narakigize cyo konsa umwana kuko ntunyuje umwana imyaka itatu byose nkabivanga no kujya kumushakira imibereho nkabivanga no gushaka abanyeshuri bo kwigisha kuko bibuke ko nari mushya mu mwuga w'ubutoza umwuga w'ubutoza nkawukora amarushanwa yaza nkayakina yaba ayo hanze yaba ayo mu gihugu ariko ayo hanze ntabwo nayitabiraga cyane kubera konsa hanyuma ntibuka n'inshingano z'urugo byose narabihuje bivamo pe mbona birabaye nanjye ntabwo nzi ukuntu byabaye ariko iyo ufite ishyaka n'icyo ushaka ntabwo utuma kimwe gipfa byose urabihuza kandi ukabona ukabona bibyaye icyo wifuzaga ni ukuvuga ngo niba narajyaga gutoza kuko gutoza muri tenisi tubara isaha ntabwo tubara ntabwo tubara umunsi tuvuge niba utoje abantu batatu ku munsi barahagije kuba ubonye amafaranga ari butunge urugo uwo munsi kuko muri tenisi dutoreza amafaranga atari make icyo gihe twari dufite n'amarushanwa menshi kuri iyo ngoma hari amarushanwa menshi pe habaga amarushanwa ya krebe hakaba amarushanwa ya federasiyo hakaba amarushanwa y'ibigo runaka icyo gihe ntabwo twashoboraga kumara amezi atatu tutarabona amarushanwa kandi wibuke ko mu marushanwa nk'umuntu ufite urugo nk'umuntu umaze kuba amacuba uzi icyo ashaka nta muntu washoboraga kuba yanwara irushanwa ntawe uko yabaga ameze uko ariko kose nashoboraga nakoraga uko nshoboye finale nkayitsinda kubera ko nabaga nzi ibihembo biri muri finale ko biri bumaze umwaka wose ndi kubitungisha urugo ndi gukemura n'ibibazo so rero byarangoye ariko ndabimanaginga kandi ntihagira na kimwe cyangirika ni munsi muzi mu mubaha icyo gitekerezo cyo cyaje kuba nitwa nimero ya mbere kugeza na n'ubu nabyo biri mu byatumye ngira igitekerezo cyo gushinga developu kubera ko nashakaga abansimbura sofasinda aritayaringa ariko nibyo ndimo niho ngana nibyo ndimo ndatekereza ariko naricaye ndavuga ngo nda ritayaringa sizende inyuma yanjye ninde muntu ugiye kwitwa shampiyoni w'igihugu nashakaga nk'abana nka mirongo itatu b'abakobwa ikindi cya gatatu cyaneye gutangiza porogaramu ya debilu mu mukino wa tenisi kwaro kugira ngo ntinyure abana b'abakobwa ndetse n'ababyeyi donke kwari ukumenyekanisha umukino wa tenisi mu rwanda cyane cyane mu bana b'abakobwa ikindi navuga kwari ukugira ngo mbashe kwikizinga umubare w'abakinnyi bakina tenisi mu rwanda cyane cyane abakobwa naho ngaho igitekerezo cyaturutse urebye nashyize mu bikorwa iyi porogaramu nta kintu na kimwe nari mfite nari mfite udutenesi umunani n'amaraketi atatu n'ibibuga bibiri nabyo ntari mfiteho ful agisesi mu bana natangiranye abana cumi na batanu nawe ibaze rakete eshatu imipira umunani mu bana cumi na batanu baluta na niva narage hari ubwo najyaga ku kibuga ndibuka njitangira hari ubwo nageraga ku kibuga baho bose bari aho ngaho nkababwira ngo niba ntiza marakete hakagira uwo hakagira uwo iyi nyima noneho icyatugoye kurushaho nkuko nabikubwiye muri tenisi umwana uzi gukina ka kagozi kabanga rakete mo imbere mu minsi itatu aba agaciye ni ukuvuga ngo barazicaga tugahagarara ntidukore ni ukuvuga ngo urugendo rwo gutangira twaratangiye byo kwitwa ngo turatangiye dutangira turi kuri zeru pe zeru zeru ngira ngo abantu babizi ni nk'abantu banyuraga kuri terekuza kutureba hari n'ubwo nicaraga ngiye kubihagarika kuko nabonaga ntaho bizagera ariko hamwe n'imana iyo imana ibona ibyo ushaka gukora bifitiye inyungu abantu zitari inyungu zawe ku giti cyawe murabana kuva utangiye kugeza ugeze ku cyo wifuzaga kuri ubu ngubu wenda muri porogaramu yawe wanatubwira ngo ni gahunda yawe nuko yitwa mweru amadafime ye kumugeze ku kiriya abana bavuze ko uwo washakaga mirongo itatu warababonye zibahagaze gute porogaramu yange yatangiye ari porogaramu ubu noneho yaje guhinduka fondeshoni ni fondeshoni yitwa rwanda yuzi tenisi developumenti fondeshoni iri regisita muri RDB RDB hari artiko nshyashya yemera gufungura za fondasiyo baratwemere natwe turayifungura so ni fondasiyo ihagaze neza ifite bodi ifite abakozi ifite ubuyobozi buhamye sofa dufite abana mirongo itatu kuri site ebyiri hari site ya vijoni siti hakaba site ya kicukiro ayiporasi ariko turashaka gushyira site muri buri karere kagize intara y'u Rwanda cyangwa se tugatangirira ku ntara buri ntara ahantu hose hari ikibuga cya tennis turashaka kuhashyira development ya tennis ibyo bizadufasha iki rero ibyo bizadufasha kureba guhuriza hamwe abana bose bari bari muri iyo district cyangwa bari muri iyo ntara hanyuma bazamara kuba abakinnyi noneho tukagira abo dutoranyamo nkurikije viziyo yacu aho tujya twifuza kuzubaka centre de developoment ya tennis mu rwanda so izo site turimo twa expanding mu rwanda izo zizadufasha guserecting abana noneho bari kapabure kuba bakina gukora compiyushoni ku rwego rw'isi intangiriro z'ukwezi kwa gatanu tariki ya mbere cyangwa iya kabiri turaba dufunguye site mu ntara zose mu ntara y'iburasirazuba niho tuzahera mu kwezi kwa gatanu ahantu hose hari ikibuga cya tenisi tugomba kuba tuhashyize developomu ya tenisi ariko naho atari ikibuga ariko tubona ko hari fasiritizi naho ntabwo twahibagiwe kuko nk'ubu muri site zizafungurwa mu kwa gatanu twashyizemo na site ya mahamo kuko twasanze abana b'impunzi nabo batagomba guhera mu bwigunge kandi harimo abana benshi bafite impano zigiye zitandukanye ushobora kwibaza uti kuki mwagiye mu mpunzi kandi batari abanyarwanda kandi mufite mufite viziyo yanyu ari ukureba abana b'abanyarwanda umwana w'impunzi nasiyonarite yose yashaka yayibona kuko aba yitwa impunzi asabye kwitwa umunyarwanda yaba umunyarwanda ibyo niyo atabiba kumva ko ngewe nka fondasiyo yanjye nagize uruhare mu mizamukire y'umwana ku rwego rwa tenisi ari ari mu nkambi y'impunzi biduhesha ishema ku isi hose kuko icyo gihe nubwo atakwitwa umunyarwanda aba yitwa wa hsr ashobora gusohokera ashobora kujya mu makompetisiyo intanationale ari uwa hcl biremewe ariko yitwa ko yatorejwe muri developuma yo mu rwanda yo muri isa josephine biranatworohera cyane kuba twanamuha nasiyonali itakitwa umunyarwanda so byose birashoboka so impamvu rero twikosantere kuri mahama cyane mahama ni uko abana baho bari avelebo kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru amasaha ayo ari yo yose wababona mu gihe cya yadukomereye muri iyi porogaramu abana b'abanyarwanda urabizi babona umwanya wo gukina no kwihanatirana muri vakansi muri se afite urugo nshingano zo kurwitaho mu bushobozi bwinshi cyangwa bukeya bafite gutangira akademi bafite imipira umunani serageti eshatu uyu munsi urateganye kuza ku kugeza porogaramu cyangwa se fondasiyo yawe kugera mu gihugu hose ahantu hose bamaze kutubwira reba kandi banatubwiye ko mu gutangira poroteyisi ni umukino uhenze umukino uhenze uherereye ku mupira uherereye ku itabutura uherereye ku nkweto n'ibindi byose bijyana naho ubushobozi bwo biragaze gutegura bahehe byo ntabwo bibugoye nkuko nabikubwiye iyo urimo gukora ikintu cyiza gifitiye abanyarwanda akamaro buri wese aba abibona kandi ubibona wese atanga inkunga uko yifite so ngewe nagerageje kumenyekanisha ibikorwa byanjye ngizimana mboneraterankunga b'umunyakanada bafite asosiyasiyo yitwa international tennis Clubs of canada uk and us abo bantu ni ba abantu bishyize hamwe bakora nka asociyasiyon yo kugira ngo bafashe abana b'abanyafurika kugira ngo bagere ku nzozi zabo mu mukino wa tenisi um, uh, ibikorwa byanjye babimenyeye kuri kuri za social media so bahitamo kuza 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 kuntera inkunga mu bijyanye n'ibikoresho uh, umwaka ushize bari ino banzaniye ibikoresho ni naho navuga nahise ngira imbaraga zo gukomeza noneho iyo developuma kuko ubundi numvaga ngenda ndacika intege gake urabona y'ibintu birimo kuzamara ucika intege ukongera ukabyuka ukongera ukabyuka noneho rero mbabonye nahise noneho nsa nkaho nzamuye imbaraga nizo narahishe zose ndazizamura kuko numvaga ko mbonye ikintu gifatika cyo guheraho kuko umwaka ushize banzaniye ibikoresho hafi ya byose banzaniye amatenesi ubwoko bwose amabara yose kuko tugenda tugira ibyiciro by'amatenesi banzanira amarakete banzanira amamashinabanga banzanira imigozi banzanira amagiripe ikintu cyose nkenerwa mu kibuga barakinsaniye ba ko tuzakomeza tugafatanya mpaka igihe nzagera ku musaruro numva nifuza ku ku kugeza umusaruro numva nifuza kugeraho hamwe n'abana ntoza. so rero ntabwo bahagaritse n'ubu bafite gahunda yo kugaruka mu kwezi kwa karindwi bakagarukana n'abandi bakinnyi b'abaprovisiyoneri bigeze kubaho abaprovisiyoneri ku rwego rw'isi abarimo bayanike nawa bazazanana n'umuyobozi wa bnp paribasi openi ko ni umuntu uzwi ku isi ushobora kuba yagera mu rwanda akagira icyaha asiga harimo kapitene w'ikipe y'abagore aho muri ic muri international tennis club of canada uk and us hanyuma basasana n'abana babo b'abaprovisiyoneri bakina wimbere kuza guca renginga bana bacu basasa no kudufasha kwa umwuga w'ubutoza nibyo mubonye ibikoresho ariko nanone hari ibindi bisabwa kujya mu mukinnyi noneho ni nubwo yamaze kubona imyambaro yamaze kubona umupira na rakete araza gukina ikibuga ibyo byo ni ibintu byoroshye kubigeraho muri uru rugendo rwanyu rwo kuzamura tenisi y'abana mu rwanda murakoze mbanje kwimyoza kubera ko ni ni carenje dufite iradukomereye kuko hari n'ingembo itekerezaho nkumva gusinzira birananiye kugeza ubu mu rwanda ibibuga bihari ni iby'amakilobo kandi amakilobo ari pirive kilobo iri pirive ntabwo wajya kuyibwira ngo uraza developoma y'abana ikindi cyongeyeho ntabwo ari ibangange ntabwo nabihisha nta nubwo mbihishe naba ndimo kurya Abanyarwanda banyarwanda tenisi y'u rwanda yubakiye ku bakinnyi batabigize umwuga aribo twita aba materi ni ukuvuga ngo kulebe iri purive yo iba iri mu bucuruzi ubucuruzi buhe rero baba bitwa ko uje gukenera kuri iyo kulebe aba agomba kwishyuramo imbashini kugira ngo rero bazaguhe tyo awaze zo kwigishirizaho abana ngo uri muri developoma uba wumva ari nko kubahombya ni ukuvuga ngo uburyo turimo turakora ntabwo dushobora kubona umusaruro mu gihe gito gishoboka nk'uko tubyifuza mu gihe tugifite ikibazo cya infrastructure mu gihe tugifite ikibazo cy'ibibuga kuko ndabyibuka ndi kuronshinga site ya ya Vision City abana bari benshi cyane ariko ukareba abo bana uburyo bangana n'uburyo baruta nivo n'uburyo barutana imyaka uburyo bari bukoresha ibibuga bibiri n'ubwo waba uri umutoza ufite impamyabushobozi z'ikirenga gutoza abo bana biragora so usanga rero n'ibibuga bibiri ubonye nabyo ubibona amasaha make donke ibivuga dukoresha tubikoresha nkaho ari feva duhabwa ni nkaho ni ari uko tugirira impuhwe ngo ngo aya masaha abiri reka dupfe kuyabaha kuko ibi bintu ndimo njyewe birambabaza cyane iyo numvishe umunyarwanda arimo kuvuga ngo bya bintu by'umuriza ni benshi cyane bifata bakavuga ngo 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 ya porogurame ngo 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 rya shuri ry'umurisaoke ni rinyitirirwe ariko nibuze bamenye ko ari ibintu dukwiriye so rero ikibazo kirahari cy'ibibuga kuko n'ibibuga bihari byitwa ngo ni ibya minisiteri nta akise tubifiteho ndabivugisha ukuri ntabwo ndi ndibubeshye abanyarwanda kuba njyewe ntabifiteho akise ntabwo naza mbeshya abanyarwanda ngo mfite akise ngo fule akisesi kuri ibyo bibuga bifite porosedire binyuramo kugira ngo nzajye kuzigeraho rero mbibone numve ko ngomba kubyakisesinga umunsi wose biragoye cyane izo porosedire kugira ngo uzajye kuzinyuramo hari igihe ugeramo hagati ukumva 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 birakurenze ukabyivanamo wenyine kuko ubona ari ibintu bikugoye so rero twebwe nka rayidefu icyo twifuza ni uko twabona ibibuga byo gukoreraho ubungubu turi kuvuga ko tugiye kwisipandinga tenisi mu ntara y'iburasirazuba ariko nabwo kugira ngo uzabone meya byoroshye aguhe akise kuri icyo kibuga inyungu ni iz'akarere kurusha uko ari iz'umuriza kuko ngewe n'inigisha umwana w’i Bugesera akaza gukora amarushanwa mpuzamahanga uzamubona wese azabaza ngo uyu mwana ni uwa heye ngo ni uwo mu karere ka bugesera icyo gihe amanota azaba ari ku karere ka bugesera ntabwo azaba ari ku muriza nawe ava mu karere ka bugesera akaza agakora kompetisiyo intanationale yitwa umunyarwanda icyo gihe ndahamya ntashidikanya ko uzabaza azabaza aho uwo mwana avuka avuka he so rero usanga binatugora kugira ngo ubone n'izo infrastructure minisiteri yubatse baziguhe baziguhe byoroshye aho kugira ngo ibibuga bibe biri aho ngaho byaramezemo ibyatsi ibindi byaramezemo dodo ni amafaranga y'igihugu yasohotse kugira ngo ibyo bibuga byubakwe binakoreshwe icyo byubakiwe so kugira ngo rero mbibone ngewe byoroshye ndabyumva ikintu cya leta kugira ngo uzapfe kukibona gutyo byoroshye ntabwo bipfa gukunda ariko nibuze batworohereze bashyiremo abajene bakunda kuvuga ngo miyaga badushyiriremo ibi miyaga bumve ko turusha kubikoresha iki igihugu cyabyubakiye si nibyo byonyine ahantu hose mu rwanda ndetse no mu karere dutuyemo murabizi ko kubaka ibibuga bya tenisibiri birahenze njye niba mfite abaterankunga nta nkaba ngira imana nkabona ko bampaye imipira na byo gukoresha icyo ndimo nshaka ni rezilita rezilita ni kugaragara ibyo ari byo byose nzubakirwa ibibuga ariko se ndabaza izo rezilita zizaboneka bakiniye hehe ni hahandi umubyeyi yazana umwana ku kibuga yabona bicucitse mu kibuga ari barindwi akavuga ati ariko siko ndeba ubucucike ari bwinshi kandi n'ikindi cyongere umwe buke ko covid ntaho yagiye cyahari gucucikanya abana mu kibuga ntabwo byemewe umwe yagwira undi cyangwa undi akagura undi tuye turavuga ngo ni ngo ni ngo ni jean de ubwo si bityo ubaye deviduwele abana niba barimo bagongana mu kibuga ariyo mpamvu ugiyewe n'umva rwose umunyarwanda ahari hose utwumva ufite inshingano mu bintu by'ibibuga ntibadutabare no hejuru hirya no hino hengeraho uruhare rw'ababyeyi kugira ngo na mwana kuza gukina ntabwo ari mu mwuka wo gukina bijyanye no kuba umwana afite n'amasomo ahongaho umutoza umwana umubyeyi mukorana gute mbere na mbere ndabanza nshimire ababyeyi b'abana bari muri fondasiyo yacu kubera yuko ubu imyumvire yarahindutse mirongo inani na gatanu ku ijana imyumvire y'ababyeyi yarahindutse cyane cyane mu mukino wa tenisi mbere ababyeyi ntabwo bari bazi agaciro ngira ngo ka siporo ku mwana izo ntambara twarwanaga uko bwije n'uko bukeye cyane cyane ku bakobwa n'abana bose twatozaga babaga ari abahungu bagasiga abashyitsi babo mu rugo kubera bya bindi nakubwiye nyine byo kwanga ngo umwana wanjye atazakomera weee ibintu nk'ibyo nyine by'imyumvire ikiri hasi ariko ubu kugeza ubu biragaragara ko ababyeyi hafi ya bose barasa nk'aho bahumutse noneho bamaze kumenya agaciro ka siporo ku mwana ababyeyi rero uburyo dukorana ndanabushima cyane kugeza ubu kuko baradufasha kuko niba umubyeyi umuhaye amasaha mutangiriraho imyitozo ukamuha amasaha muyisorezaho ukabona adepoje umwana ukabona no kumufata yashoje ibyo biba bigaragaza ko umufitanye imikorere myiza ikindi cya kabiri umubyeyi iyo umwana ari muri kompetishiyo tukabona umubyeyi yaje gusapotinga umwana ari hariya yicaye avuga amafi kamoni cyangwa mungasore bazi biriya byose biri mu bintu byakohaje umwana impamvu nkubwire ibi kandi wakoze ndi mfubye ayo marushanwa yose nagiye nyina nta muntu wajyaga yicara ku ruhande rwanjye nyina wa wo muri famiye biri no mu bintu byatumaga numva ntaha nkumva ncitse intege avuga ngo ubumva ndigukinira natsinda natsindwa ukumva ni akantu ufite ku mutima ko nta muntu waje kukureba ariko urumva ko muri iki gihe niba turi kubona umubyeyi hariya yicaye ari gusapotinga umwana umwana ryashya akaba arifite ryoze motivasiyo yose tumusaba ibihari uko koca arahari ababyeyi barahari bodonke fudu sapoti ibyo biba bidufasha twebwe nk'abatoza guhita tubona rezi so ababyeyi rero dukorana neza cyane turabashima kandi ibyo uburyo badufasha turabirira ikogona yizinga kuko indi myumvire isa nkaho yahindutse ku babyeyi banadufasha nk'uko babivuze ibikoresho bya tenisi birahenze ubu muri iki gihe usigaye ubwira umubyeyi uti nashakaga rakete y'umwana yabaye ntoya hari ubwo nubwo dufite abaterankunga hari ubwo bazana na raketa abana cyangwa se ari mato ku bana ukabwira umubyeyi uti rero akaraketi k'umwana kamaze kumusiga nashakaga ko umugurira iyindi yisumbuye imidi ituma ahita ayigura rwose ntabwo tugihura n'ibyo bibazo ntabwo bavuga ngo ntiduhura nabyo kuko muri fondasiyo yacu turamikisinga tuvanga abana abana bafite ubushobozi n'abari b'abari lomo gakeya ubushobozi ibyo baba badufasha ni nibyo bidufasha noneho kuzamura na babandi badafite ubushobozi so sofa turashima kugeza ubu ngubu imikorere y'ababyeyi n'abatoza duhagaze neza waba uvuze ku bana badafite ubushobozi nawe ugitangira gukina uvuze ko wambara kamambiri hano bakwibaza noneho wa mwana udafite ubushobozi uwa mwana udafite ababyeyi ko agomba kuza gukina tenisi nk'iy'abandi bica mu zihinzira abo bana muri fondasiyo yacu tubafata nk'abana nk'abandi kuko twaje gusanga abana baturuka muri dodo mu miryango itishoboye reka tubyite gutyo bibitse n'impano udashobora kumenya ko banazifite kubera ko uwo mwana aba afite ishyaka ry'aho ashaka kugera bitavuze ko n'umwana uva mu muryango wishoboye nawe aba afite ishyaka ariko uba kompa yari babiri uvuka mu muryango wishoboye aba yumva ko icyo yabura cyose mu rugo bakimuha ariko uvuka mu muryango utishoboye nk'uko nabikubwiye nanjye natunzwe na tenisi we aba avuga ngo ndimo gukina ejo nzaba nz'ab'umukofesiyonere mbashe kwibeshaho ibyo bituma akora cyane cyane birenze icyo tubafasha rero twebwe nk'abatoza cyangwa fondasiyo kugira ngo bibone nk'abana nk'abandi ntabwo yabona ibyo ashaka byose nk'uko nakubwiye ko nanjye nk'ikina nkitangira gukina ntabwo nabonaga ibyo nshaka byose ariko iby'ibanze tugerageza uko dushoboye tukabimushakira ubu yewe umuriza uri aha wicaye nka fawunda wa rayedevu harimo abana bishyurira ishuri batishoboye kubera yuko ntabwo ndibishyurira kuko mfite mfite ubushobozi burenze ahubwo nk'umutoza nk'uko ntemerewe kwigisha umwana utari mu ishuri ibyo bintu leta y'u rwanda rwose iramutse inabyumvishe ntabwo ntabwo byaba ari ibintu byiza mu rwanda baduhaye amashuri ya nayini y'abana perezida wa repubulika muri edikasiyo ntako atagize ese ukumva rero ngo umwana yaretse ishuri kubera kubura amakaye kubera kubura ikaramu kubera kubura inkweto zo kwambara kubera kubura ibihumbi cumi na bingahe bya iniforume ngewe nk'umutoza kuko ndamukeneye nawe arankeneye turuzuzanya nyange nawe ngerageza uko nshoboye nkakora iby'ibanze ntabwo najya kumugurira rakete y'ibihumbi magana atatu kuko aho sida hageze so ariko tugerageza tugerageza kubafasha kugira ngo bagendane n'abandi icyo twifuza njye nk'umutoza turifuza minisiteri ya siporo ko hari icyo yakora muri iyi developomu turimo kuko ntabwo minisiteri ya siporo ibereyeho kureba futuboro cyangwa basiketiboro cyangwa voleboro cyangwa karate ni twese turashaka kwibonamo twese ntabwo ifite ubushobozi bwo gukemura ibibazo muri buri disipurine ariko kamwe hari ibintu bimwe na bimwe iba igomba gukemura nk'ibyo bibazo dufite by'ibibuga ntekereza ntashidikanya ko bo ubwabo bavuza bati aha hantu turi kuhabona umusaruro mu gihe gito gishoboka muri iyi developoment tenisi reka tuba tubahaye ikibuga kimwe basi baba ari cyo barwarizaho bakigireho access umunsi wose iyo yaba ari intambwe ikomeye ikindi yaba minisiteri ya siporo yaba na federasiyo ibyo dukora barabireba dukeneye ubufatanye federasiyo ya tennis yo yaragerageje uko ishoboye ariko nikomeze ishyiremo imbaraga kuko ibyo turi gukora ni inyungu za twebwe twese kuko umwana ntoza ejo nabo uwa mbere ku rwego rw'isi hazavuga u Rwanda hazamurwa ibendera ry'u Rwanda minisiteri niwe uzajya kumusuhuza bwa mbere ntabwo ari koci wamutoje so turasaba ubufatanye mu nzego zose <tune>